Yeah man, umunsi tugarutse hano bita kuri KOSOVU TV, the top journalist, the voice of an artist. Gusa umunsi nkaba ndi kumwe n'umuntu bita Isimbi ndetse na Paul meze gute? Meze neza cyane. Ako Paul wadufashije ukadutema. Nanjye ubu yatunema ariko dutema. Give me the freestyle. Ko nari mwiza muri ibyo bintu. Ntabwo ari mwiza ariko you can try. Wagerageza Paul. Mwiza muri ibyo bintu. Wagerageza kabisa. Wagerageza. Wende bari ibyo ushaka nako. Simurebe ndirimbe. Wende. Basi mufana, mubera umufana. Akaririmbo. Amagambo tambikira. Mirani manzi. Bayita nuyu. Niko ngiye gutrying. Avuga ngo Akisi no gira reaction y'umuntu romantic. Karavuga ngo mami chaka kukwereka fami bahora bibaza umuntu waba waranjyaniye umutima. Oya ntabwo nabyemera, stop cameraman. Egeranga neza like no twaje isi uri tayari? Oya namaye baba we. Arya niyandi ndirimbo Mirani manzi. Twagiye simbabara umwegere neza. Fasha mwegere. Twagiye. Mami chaka kukwereka fami bahora bibaza umuntu waba waranjyaniye umutima. No you I'm so proud of you. Iyo ni uteko ari wowe batuza simbunza umutima. It's you and me and we meant to be one. Sinagutana takara tuzasaza nawe ya mafami. Oya tiye monamo twagiye isi tiye. Nana warabizi mana warabizi. Kandi umaje kununga bwa mbere waranungiye no ngo buranungiye n'ubwa ya gatatu. Nubwa mbere uri byose cyangwa usanzwe unakoraga practice ku ruhande ikintu ko nayikuze. Nubwa mbere ni ukugerageza, nabwita ukugerageza. No go try. Urarenze. So indi mano cyashumvishije gute se? Ayo nari nyizi. Wabisanzwe yize. Ubura nuko ari mwebwe byetse nge nari mbiye. Warubizi? Ariko nawe ntaduciye. Ntabwo nzi kuri yarabizi nanjye ndabizi ko abizi. So give me the freestyle baby. Ihangane ugato. Nari. Ujye ihanganira ibyanjye no gutungurana cyane. Arabizi. I know kabizi. Yeah. Usempeta makambo. Abivuga ko mbitekereza. Uri inzozi zanjye zakumanywa. Ese nzite paradiso. Sinyitandukanye umunsi nijoro. Kuko nibanira n'akazuba. Iminsi yanjye harari Sunday. Cause if you love my baby. Man, birarenze. So reka mbashimiye ko uyu munsi mwaje kwifatanya natwe ngaha kuri KOSOVU TV. N'ibintu byadanje bimeze neza. Yeah man, isi wakoze. Thanks nawe. Ndetse na Paul. Yeah man.